Yes, ibihe byiza kuri mwe mukomeje kugenda mudukurikira, abakurikirana Fisherman TV. Reka tubifurize ibihe byiza kuri mwebwe. Ahangaha uyu muhanzi musanzwe mumenyereye na Delphine, nk'ibisanzwe nyine yagarutse kuri mikorofone za Fisherman and TV cyangwa se kuri kamera zayo. Ibihe byiza kuri wowe Adelphine, umeze ute? Meze neza, nta kibazo. Ah, kaza ubu ugenda ugatunganya ibihangano, mupaki bimeze ute? Ibintu biri kugenda neza, nta kibazo urebye. Ya, duherukana udukubita umuzigo wa mbere w'indirimbo nk'uko abasani b'ubu babivuga. Ese bimeze bite ubundi? Ubu uje utuzaniye iki? Indirimbo zirahari, ni nyinshi. Abiteguye kubyumva ni karibu. Yego, n'ubu utuzaniye indi ndirimbo. Irahari, muraza kubyumva mu kanya ndi kuririmba. Ya, hari abantu bakomeje kugenda bandika comment bari kuvuga bati komerezaho cyangwa se courage nyine nk'ibisanzwe. Ese wowe ubona ushaka ko umuziki wawe ugera ku ruhe rwego? Mba numva nshaka kuzamuka bitewe n'uko nkunda impano yo kuririmba. Ukunda impano yo kuririmba, akarusho noneho ukayikoresha mu ijambo ry'Imana aho ngaho. Yego. Ya, ni byiza cyane rero. Reka tudatinze cyane, burya nkunze kubwira abakunzi ba Fisherman aho ngaho ko kubatindira biba atari sawa. Reka tuzamuke nyine winjira muri iyo ndirimbo. Sawa, ibihe byiza kuri bo. Ndabizi neza yuko unkunda, kandi ndabizi kunzirikana. Wowe waje mu isi ukampfira, nanjye munyabyaha ubu mbandiye. Singishidikanya ngo nibaze iby'ejo, kuko nzi neza ko ndi umwana wawe. Ndabizi neza yuko unkunda, kandi ndabizi kunzirikana. Wowe waje mu isi ukampfira, njye munyabyaha ubu mbandiye. Singishidikanya ngo nibaze iby'ejo, kuko nzi neza ko ndi umwana wawe. Ku musaraba turutse iriba rimara inyota, twanywereye amazi meza, amazi meza y'ubugingo. Ku musaraba turutse iriba rimara inyota, twanywereye amazi meza, amazi meza y'ubugingo. Yesu yabambwe arengana, mu by'ukuri nta cyaha yari afite. Yaziraga njye nawe ngo tubeho, kandi agira ngo tubone ubugingo. Bamuteye icumu mu rubavu, bamwambitse ikamba ry'amahwa. Uretse impuhwe n'imbabazi bye, n'ukuri ntitwari abo kubabarirwa. Yesu yabambwe arengana, mu by'ukuri nta cyaha yari afite. Yaziraga njye nawe ngo tubeho, kandi agira ngo tubone ubugingo. Bamuteye icumu mu rubavu, bamwambitse ikamba ry'amahwa. Uretse impuhwe n'imbabazi bye, n'ukuri ntitwari abo kubabarirwa. Ku musaraba haturutse iriba rimara inyota, twanywereye amazi meza, amazi meza y'ubugingo. Ku musaraba haturutse iriba rimara inyota, twanywereye amazi meza, amazi meza y'ubugingo. Ku musaraba haturutse iriba rimara inyota. Meza, amazi meza y'ubugingo.